Yesu nashimwe bene data. Muri aka kanya tugiye kurebera hamwe umugani Yesu yaciye w'umutunzi n'umukene. Ni ukuvuga ngo ahangaha turi kubona umuntu uryamye ahantu ku muhanda, uwo akaba ari Lazaro, uyu nguyu muri kubona. Ahangaha murabona hari ahantu ku nzu y'umukire, dore wa nyamutunzi ni uwo nguwo urimo uragenda, uyu nguyu muri kubona yagaye yabyimbye, ariko Lazaro nawe nguyu rwose muri kumubona ari kumusaba yamwiye. Reba umukire ukuntu arimo aragenda, afite abarinzi, afite bodyguard, mbega yagaye yabyimbye, afite ibintu aratunze. Amukoze aho ngaho aramubwira turi kunkoreraho iki wowe, bite byawe wowe uri kunyanduza, bite byawe. Ni uku nguku ahangaha ni ukuvuga ngo abakire, sizi ukuntu nabisobanura. ahangaha ni ukuvuga ngo uyu mukene witwaga Lazaro wahoraga aryamye ku muryango w'uyu mukire, ubuzima bwe bwari bubi cyane, kandi imbwa nizo zarigataga mu bisibe byiwe. Yifuzaga kuhazwa n'ubuvungukira buva ku meza y'umutunzi. Imana yaciye kandi yagucyubahira. Bukeye uyu mukene yaje gupfa, abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu. Umutunzi nawe arapfa, arahamba. Ahangaha muri kubibona ni mu birori kwa nyamutunzi. Ahangaha muri kubibona nyamutunzi yatumiye abandi bakire bagenzi be, baje kurya, baje kunywa, bari kwishima, ni ibirori. Ariko Lazaro we ari hanze, arababaye, ari kuribwa n'imbwa, ibise bimereye nabi, ubuzima buramugoye. Ariko we reba ibyo ari kurya. Nyamuneka mujye mwibuka n'abakene ni mu gihe mugiye kurya. Ni ukuvuga ngo ingororano zanyu muzazihabwa mu gihe mwasangiye n'abari abakene, bari abo ku mihanda, bari abana bababaye, bari abakene babaye. Ntimukishimane n'abakire gusa, ahubwo mujye mwishimana n'abari abakene. Reba ukuntu arimo araserebura yishimye, naho undi we ari hano hanze narasaba, byamucanze, inzara yamwishe, imbwa nazo zize kumushinyagurira, zirigata mu bisebe byiwe. Batangiye gutaka cyane, ko iyo zibonaga zaramubabazaga cyane. Dore ngo ibisebe biri kumurya, nazo zaje, ariko nta kundi yari kubigenza. Bari baramurambiwe, babonaga nyine ari ikibazo kuri bo. Nyamutunzi nawe hano dore rwose ibirori byagiye mbere, n'abandi bakire bagenzi be, arishimye, reka sinakubwira. Rwose ariko igihe cyaje kugera, by'ubuzima ni hatari, ntago bujya. Reba abo ngabo baramunyuraho bakamucira, abandi bakamwinuba, yarabanukiraga. Mbese nyine namwe murabyumva, umuntu warwaye kandi none ntakiri, ubuzima bwari bumurembeje. Ariko none igihe kiragera, bose bararwara, bose bagiye kugenda, bagiye kujya hamwe. Ariho hano ku murongo wa 22, Luka igice cya 13 ku murongo wa 22. Bukeye umukene arapfa, abamarayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu. Dore ngwabo aje mu ishusho y'inuma, nguwo rwose igihe cyari kirangiye. Aravuga ati urakoze cyane data, urakoze kubangiye. Nyamutunzi nawe dore umwuka waheze, narahumeka isiganwe. Byansa isegonda n'isegonda yagenda, ni hahandi isaha n'isaha. N'ubwo ubwo butuzi bufite ubugondera, ariko buzagenda. Icyaba cyiza rero, shakamo abakeneye gufashwa ubafashe, kuko niwagenda uzabusiga buribwa n'abatarabukoreye. Niwagenda uzabisiga, ayo mamodoka yawe uzasiga, ayo mafaranga yawe, ibyo byose utuze bizasigara, ariko uzaremuka. Nyamutunzi abakire bose bari bahuruye, abaki n'abakomeye n'aboroheje bari bahuruye. Urumva arapfa, aragenda rwose arabisiga. Ariko nyine Lazaro yigira mu gituza cya Aburahamu, uyu nawe ajya muri Gehinomu, kuko ntabwo yari yarakoreye Imana neza.
arangije arataka cyane, arataka ati Lazaro akoze isonga rwose y'urutoki rwawe, mutuzi ntonyangirize, ndabona bimeze nabi hano hantu ndi rwose, Lazaro mfashe. Yarimo arataka, ariko Lazaro ibyo ntabwo yabyumvaga, dore ngaho yibereye, dore ngaha rwose aho yibereye muri paradizo rwose arishimye, arambuye ukuboko abona bya bisebe muri Imana ishimwe kandi yabwo icyo tuzambika undi mubiri mushya, uyu nguyu ubora, uyu nguyu urwara, tuzawusiga Imana yakishimwe kandi habwe icyubahiro. Kubizera bose dufite isezerano y'uko tutazapfa ahubwo tuzarama. Uyu mubiri ubabara, uyu mubiri urwara, tuzawusiga twambara umushya. Dore ageze mu gituza cya Aburahamu ari kuvuga ati data Aburahamu, akavuga ati yego ni njyewe rwose, ngwino muri paradizo yawe wateguriwe, kuko warihanganye, warinze ibyo kwizera neza. Igihe wari ubabaye ntabwo wagiye mu bapfumu, igihe wari urwaye ntabwo wandavuye, ntabwo wigeze ucaracara ngo uve mu byo kwizera uyobyiwe n'abadayimoni. Abenshi bajya barwara bakayobywa, abenshi bagava mu byo kwizera, ariko Lazaro we yarinze neza ibyo kwizera. Imana yakishimwe kandi yabwa icyubahiro. Nawe mwene data niwagera mu kibazo, ntukajye ujya kure y'Imana yawe, ahubwo bijye bituma wegera Imana, kuko igihe uzaba utabarutse uzahabwa kunesha, uzanesherwa. Reba ari nyamutunzi abonye Lazaro gatonya cyane, arangije arabwanuka. Ni nk'uko tujya tubivuga mu bana b'iki gihe ngo ni ukubwanuka. Nawe yatangira gusakuza ati Aburahamu mubyeyi, Aburahamu ufashe. Aratangira arataka rwose ati Aburahamu, sogokuru rwose mbabarira, wohereze Lazaro akoze isonga y'urutoki rwe, mutuzi antonyangirize ku rurimi. Imana yakishimwe kandi yagucyubahiro, kuko mbabazwa n'uyu muriro. Ariko ntacyo yari kurenza, ati rwose mfasha mwisi, nari umutunzi, mfasha. Nari mfite abantu bankorera, nari mfite amazu n'amamodokari bikodeshwa, nari mfite amaduka n'ibindi byinshi, mfasha rwose Lazaro ukomeza nkorere nk'uko mbere byari biri. Ariko reka hano uri harimo intera nini. Aburahamu aramubwira ati mwana wanjye, ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho, Lazaro nawe yahawe ibibi, none aguwe neza hano rwose, yahawe ibi akiri mu isi, none aguye neza hano. Wowe urababazwa cyane, kandi uretse n'ibyo dore hariho umworera munini bikabije hagati yacu nawe. Rega ihangane, wariye neza ukiri mu isi, Lazaro ari kurya nabi rwose. Ubu tugiye wirenzaga ibyo kurya by'amoko yose n'ibyo kunywa by'amoko yose ku meza bihateretse, ariko Lazaro ari gutaka mu muhanda, ari kubabara ku irembo iwawe, ntiwanamwumva. Ati reka ubone iki n'iki. Uko nyine ibyo nawe urabibona nyine ibyo ngibyo. Kandi uretse ibyo ngibyo kandi hari n'ibindi ubwo wibutse wakoze. Imana yakidutabara. 26 aravuga ngo kandi uretse n'ibyo ngo dore harimo umworera munini bikabije. Nawe ati ndakwingiza sogokuru ngo nibura umwohereze kwa data, kuko mfite abavandimwe. Agenda ababurira. Aburahamu aramubwira ati ariko bafite Mose n'abahanuzi babumvi. Nawe ati oya sogokuru Aburahamu, ahubwo nihagira uza akabasanga bazihana. Amubwira ati reka nibatumvira Mose n'abahanuzi se bazumvira abandi. Ntibakwemera nawe wazuka. Imana yakishimwe kandi yabwa icyubahiro. Ntiwakemera niyo rwose Lazaro yagaruka, nawe nyamutunzi niyo wagaruka. Urumva, niba mutumvira Imana se ubu ngubu, n'ubundi niyo mwapfa n'abandi mukagaruka ntibakumva. Nubwo nawe yaba yagiye akagaruka akakubwira, ntabwo wakumva. Imana yishimwe kandi yabwa icyubahiro. Twumvire umwuka ibyo adusaba. Yesu niba bivuze neza cyane, musangire n'abo ngabo. Babakene. Imana yakishimwe kandi yabwa icyubahiro. Dore rero ku isi ko byari byifashe mu gihe Lazaro we yari arimo arira, ntibari bazi ikijya mbere.
dore umukuru w'idini ahari rwose, bari baje abakuru b'idini bose bateranye.